Amateke hari ayo wayahinze, wayahinze. Reka nkubwire, ntutahire mu rugo. Uri kunyumva neza? Ugende ugiye, ugumiye ugiye wanjijiwe. Karindagire gateterwe kaburisa. Wongere ugarukire mu rugo urambona udakoze ibyo nakubwiye, wangegeraho baze bakunyiyamire, baze urebe ngo uwo mutwe ndawuca ubwo bugufi bureshya nk'iteke, none ndajya nakwinjiza mu gitaka. Sha, ubushize noneho ingegera twagiye gukusanya inkono zacu irazitwara. Koze iri teke ni iryo mu Rwanda cyane, ni iryo mu, hari amateke ngo asigaye yaraje yo muri Amerika amwe yakakajwe. Ajyana iryo pe mwana isi watujyaniye nyirankono ejo bundi. Shaka ndakwereka, uyu munsi ngiye kugenda, ngiye kwiba amateke nyirankono nkora yanga kubyimuka bishimuye angegera iry'indyo ibiryo mba nyicungagura ngo ni Steven. Inzara inangije. Ase niko muhungu, ariko mukobwa w'Abasinga, noneho iri ni ishyano ngushije. Niko muhu, ubu iyo nda yawe uzayikwiza? Isahani y'ibiryo yuzuye nari nsohoye ngo nze dusangire, urayihiritse aka kanya. Wambwiye ngende nze dusangire. Uzi ko izo nda zihingirwa nyine? Ibiryo nzanye mu masegonda nari nginje ngiye ibihe biryo, ibihe biryo nyine. Nzana hano wangegeraho. Ibihe biryo? Uzi urinda yakubyaye yivamo. Mwana we, ibi biryo ubu se utu ni utuntu waruzanye ngo abantu babiri barye? Abantu babiri barye kuki uba wakoze? Abonye yaranze gukura, uravuga ati nanjye ka ndenze. Nta n'isoni. Gusa- Umva mbabwire rero, iki gifu cyawe nutagenda ngo ushake supaguru ushyiremo cyegeranye kibe gito, Biryaga. izina ry'Imana Oya, birya nta bizakora wagikise ubu busa usigaje. Warakuze. Nyine ubu nyine urabunyirije, uhisemo kubunyiriza. Wazanye tugasangira. Nzajya nteka ngiye mbwire. Dusangira, zana ibyo biryo wanadusangira usuhuza. Ubu Ugakomeza nyine urya ibiryo uhisemo wenyine. kubunyiriza. Ese mbuguriza gute? Wowe wajya ureka ibi? Cyo koze kubyara. Wabonye umubyeyi ubundi, wabonye umubyeyi urya ibiryo nk'ibyo urya? Ese ibyo biryo byari Iyi byinshi? ko twongeye kuyishyiramo ubu nyine, ibi ni ibiryo ushaka ko ndyaho nawe ukongera ukarya. Birye, birye, nta kibazo. Ndabirya nyine. Kuko ibyo biryo byose wabirya koko? Isahani nabizanye biri kumeneka. Biriya se Nari nzi ko tujye tukanasigara tukarya. Ibyo biryo biri kumeneka, ibi biryo byari bigera aha, byari biri kumeneka. Ni ukuvuga ngo byari bigera aha, byari biri kumeneka. Oya, nta birye. Inda ebyiri zakwica. Birya. Ubu nta mahoro ufite, ubu umutima uri mu kirere. Ese waretse tugasangira? Ese wagira amahoro uruzi ibiryo nk'ibi? Oya, ngugize amahoro uruzi ibiryo nk'ibi? Ngugize amahoro, ugize amahoro ute? Cyakoze mwabana, mwereke mbabwire. Wagira amahoro? Nushaka ukura amaboko mu mufuka ukore, kuko ntabwo warya gutyo uri umusenga rero nk'uko nkwize uzabona ibigutunga. Ushaka kuvuga iki? Ndabisekura ariko uzane n'ibindi, nta bindi bihari. Nta bindi wabikoreye, wabitetse. Wambwira ikintu nkora. Iyo ndugira hanze ntabwo uzajya kuzanteka ngo nkugaburire. Ujye uteka Kuko ubihe. uba wariye ukarya ukazigama n'iby'ejo. Ujye uteka ubihe ihene. Nta Ihene n'isoni. nizo wabyaye. Injiji gusa. Byara ihene. Jya vuba banga tugenda ujye kumuzanira amazi. Ushaka kuvuga iki? Ngabanye indura. Ndabyasaguza. None uravoma akazi k'uyu munsi kakunanire, urambwira icyo uzaba witwaje. Saa 7. Akaki? 7. Ahayi. Ushaka ko nzaguma gutya ntazarenga? Ntusakurize, nkunze ko ibyo navuze ari Ikinyarwanda wabyumvise. Nta kibazo, umwuga avuga Igishinwa ntabyo njye kuvoma njyewe. Usanga ibiryo bidahaza. Ibyo nkubwiye ntuncumuze, uhite ubikora. Ubundi wanganye gutyo gute ko njyewe nabonye Icyo byanze gifu gukura, cyawe arya. ukigabanye ugire vuba, kwanza izana iyo foke hano. Ah, niko wari ushaka karya se? Siko wari ushaka? Gusa nzakuri uriye biriya biryo wahagara. Ntiromba ntabwo ryegutse. Kamasa neza ukongera akadakangana utyo. Urajya igatema cyangwa agasambaza. Ikintu ngiye gukora ni ikira. Kanjye kwiba amateke. Noneho nkora akanyirankora. Icyo ni cyo gitekerezo ubundi mba nshaka, Kamasa. Wowe ujya unkubita ibitekerezo nk'ibi. Kugenda niba amateke, mpite nkora nyirankora, ubundi noneho akada kahite kaza. Kahite wagira ngo kabisa. Kanze nkwereke sha. Tuyise ntiraba, ngiye kuyikorera ku mwana nabyaye. Niko kama uvuze ngo iki? Uvuze ngo iki? Ngo jyawe. Ngo ugiye gukora iki? Se mama, usigaye umuntu wikubise inka yarira. Ugiye kumubita icyo Ariko haguruka hano wa uvuze ngo iki? Uri kujya he? Uri kujya he? Amateke barayamaze, insina ndi kubona bari kuzangiza. Ubwo ikintu ugiye gukora ni kimwe. Nawuzanye wa mutego, nawuzanye, ngiye kuwuzirikamo. Umwana uzakora ku nsina cyangwa uzakora ku nsina cyangwa ku iteke azafataho, ntazavaho. Bino nabiguriye abakurambere, ntabwo bazajya bamaraho imitungo. Ngiye kumanika ahantu hihishe, ubwo umwana uzakoraho azafatwa ku kintu cyane kiri muri runo rutoki, kandi uzafatwa iwabo nzabaca amafaranga yagura isambu y'isi yose. Ntawe uzagira. Uri kujya he? Uri kujya he? Ngwino hano umbwire, amateke ugiye kwiba make warayahinze? Amateke hari ayo wayahinze? Wayahinze? Reka nkubwire, ntuzahire mu rugo. Uri kunyumva neza? Ugende, ugiye ugumiye ugiye wanjijiwe. Karindagire gateterwe kaburisi. Hari wongere ugarukire mu rugo urambona udakoze ibyo nakubwiye wangegeraho. Baze bakunyiyamire, baze urebe ngo uwo mutwe ndawuca ubwo bugufi bureshya nk'iteke, none ndajya nakwinjiza mu gitaka. Reka nkuzirike ahantu hihishe hano, ndabizi nta muntu uzapfa kuhabona pe, ntawe, ntawe. Ubwo bari abana rero nzabafata, barabeshya tu, kandi nzabaca amafaranga, nzabaca amafaranga menshi cyane, mbese ngo niba binagoye. Ndagahisha hano inyuma, ndagahisha hano inyuma kugira ngo batazakabona. Ngibi birabaye, hano gahisha gutya batazakabona, batazakabona. Ubwo uzaza wese azafatwa, azafatwa. Rero urebe ukuntu nshaba yabyana amafaranga biba bishaka kunkenesha, kandi nkiri kwishakira amafaranga yo kuzana umugore wa kabiri. Nzabafata, barabeshya, nzabafata. Mama, nizo nkoni nkubise ukaba unambwiye gutyo. Ayo mazi njyewe urawufinya nushaka ujye kwivomera, n'ibyo ngibyo byawe nushaka ujye ubyihorera. Njyewe nimugoroba rero ndazana saa 5 z'ijoro ibyo ngibyo byawe nushaka ubihinga yawe. Igihe wanyangabirama we nicyo uzaba unzaniye. Nimba ari urugo rwawe uzi utaha izo saha, ngaho ga turebe umugabo n'umugore muri runo rugo wibeshye. Buri uzi ko usigaye ari umugabo dufite icyitegererezo muri uyu mudugudu wacu. Ndabizi cyane rwose, niyo mpamvu nanjye nkora cyane nyine kugira ngo bidahita. Buriya ni ukwihangana, kuba warakurusha umugore ukaba uri kugenda utera imbere gutya bigaragaza ubutwari umudugudu. Sha, noneho zinyumeho kabisa. Uyu munsi kuko bikomeje kugorana. So noneho mama we, noneho ejo bundi yaraye kumutuka, kumubuza gusangira na bimeze bite musirikare? Mwese mani byagenze ute? Noneho byagenze ute ko wabaye nk'umusazi? Rero ukomeze wihangane, ariko numvishe ngo ugiye kurongora. Ngiye kurongora cyane rwose. Umugore wa kabiri? Umugore wa kabiri. N'ubundi njya mbona uzamushaka kuko buri umuntu w'umugabo cyane. Mba nakoze mudugudu Karori, ntako naba nagize. Buriya dukeneye abaturage nkamwe, kora abaturage nkamwe ntabwo bigira uko bisa. Ariko ejo bundi nahoze numva imishinga iza yo ku bahinzi, nahise mbona ko nta wundi mugabo nazabishyiramo. Iyi niwe mugabo w'icyitegererezo, niyo mpamvu rero ugomba kuzajya muri uwo mushinga leta iri kuduteganyiriza. Gusa afite ikibazo kimwe, mudugudu. Hari. Abantu ntazi, simbazi neza. Simbazi neza, gusa ari akamanyeri nanjye harya si mu byita utumanyeri. Hari ibintu twari inama twe twakoze mu mudugudu nyine, tubigisha uburyo bwo kwirinda. Noneho ndakubwiye ngo yayandi ntibataburiye, ariko buretse nimbura nawe, ariko umunsi namenye uwayataburiye, harya ngo tujye gukora Operation Z, La Casa de Papier. La Casa de Papier. Mu rutoki rwo kwa ubutangwa Nyuriza nyine, nyuriza. Ukakwereka ubundi wari na mugufiya. Ngo noneho Mbwira numve, mbwira numve, mbwira numve. Two gufata ugashyira utuntu mu rutoki rwawe kugira ngo umuntu naza agakoraho ahita agumaho, waradukoresheje? Ibanza banza. Ndakwizeye, ubundi wowe ni wowe muhinzi bambwiye. Ariko nyine abo bana cyangwa abo bagabo nimbafata, amateke barayiba, ibitoki sinkibyeza neza nyine, biba birimo bimeze neza, ariko najya gusara ngasarura ubundi babimazemo. Ariko ninkoresha uwo muti umbwiye, ndabizi Nta nzabafata. kintu leta itazabagezaho. Mwebwe mujye mukomeza mwihangane gusa, nuramuka unzaniye umwe wafashe, azishyura byose ibyahoze no mu myaka niyo 10 yose, byose azabikwishyura. Ariko kama man, mu rutoki ejo bundi natambutse Kamari ari kuvuga ngo agiye gushyiramo imiti. Twitonde neza taza gusanga yarashyizemo ubwanwa. Bwawe bw'ubwo wowe nyereka Paul nkwereke. Hano habamo ikintu cyiswe iteke, mon cher. Narabanza akaribarira neza itekera kuribona. Ni njyaribonye. Niho waribonye ese? Ngiye ndikoretse ndi rose. Ngo riranduye rero. Kukiruka ibintu by'ubu. Rirandure nye. Uretse Nose wowe ko ubona ko ibintu byo kurwana uba bizanyemo gute? Sinjya kusanyamo Ipime ahantu ku munzani. ngo Gaturebe nogenda umwana w'umubakire. Ngaho basi. Urabizi? Mbabarira, ngaho basi mbabarira nyine, urabizi. Ubundi ibi ni no kugufasha. Ni njakura buye Ibi mishe. ni ukugufasha nyine. Mana, amaboko Hano yanze hantu kuva. umuntu agira None ibyo agira. sinakuraho gute kandi yanze kuva? Nze kuva hasi. Nango nawe. Ubundi wowe Wowe nawe fata wowe. Fata icyo, fata. Niyo nawe fata wowe. Wowe wafashe wo kuva. Njye nimfata ubwo urawuhiye. Nta kibazo, yajyane yose. Niba uruzi njya amaboko yanjye atanze kuva. Ese kuko ritari kuva? None se njye sinakubwira ko amaboko yanjye yafashe ukakubyera? Ritari kuva hasi. None se njye nakubwiraga gute? Mwana w'abantu. Ngo nawe kuraho ngo amaboko yawe urebe. Nyine reba, kandi nakubwiye ko Kamari yashizemo amarozi. Ubu Wowe wowe ubu wanzanye. ni bya birozi byo kwa So wanzanye Kamari. so wanzanye hano Ubu ukore. rero reka tukajya mu gishanga. So wanshutse, so wanshutse, so Noneho wanshutse. ndebe ukuntu ubwo se mama none uramubwira iki? Reba, noneho turarara mu rutoki rwo kwa je koze. Imana idufashe imvura ntigwe pe. Koze Mana, none Imana idufashe imvura ntigwe, none ukaba none imvura ntigwe ubu turabi. Gerageza shoboye kurikurira kandi ari wowe mukuru. Kikurira kundusha kandi ngo ikintu gikuru ari iki? Akwica se, akwica niyo inabupfu. Yantumye no kujya gutashye naryamye none. Igicucu gusa kibura gutuza, kibura kukamari, nakumva arazana umuhoro aragusoza, kikomeza kirire. Neza amaboko yanjye. Bayatemye, gatuza nzane umupanga yateme. Wowe suka yawe yavuyeho. Niyo mpamvu ndi kuvuga uri kurira nk'ikintu nta n'ubwo uzi n'ikintu kibura Na mama yantumye gutashye kandi buri gihe uwo winjira mu Nanjye Kamari ntorokera uwo Ndakwizeye. nzafata nzabana n'umuzi byose. N'imizi. Nibyo, kuko igihugu cyacu kidufasha mu buryo bwose, rero ntabwo numva impamvu. Ubwo rero kama ja gusa duteshamo n'abaturage nkamwe. Ariko Karori, narumvishe ngo muri iyi minsi uri kuvunura cyane pe, uri kuvunura amagaro menshi. Erega ubuyobozi bw'umudugudu tujya mu tunama, utwo tunama tugiyemo bakaduha insimburamubyizi gutyo. Nanjye narebye rero mbona kuyobora gusa atari byo byantunga, mpita nkora umushinga wo kujya nkora inzoga mu bitoki. Ubu n'ejo nzavunura nk'inshuti yanjye, ndanagutuma uzaze kuvunura. Urakoze cyane, urakoze cyane. Karo, urakoze cyane. Ni ukuri, Erega, ntacyo hejuru nakora. y'ubuyobozi turi n'abanywanyi. Urabizi Buriya se? twaranywanye kera na ba sokuru na sokuruza, nabo bari inshuti nzasanga cyane. wambikiye nyine agafatika. Nzakubikira, nzaguhishira. Uzampishyura. Sabwo rero hari akanama nayo mfitanye n'abayobozi bashinzwe iby'ubuzima, ari abajyanama b'ubuzima. Hari utuntu leta yambwiye ndubabwireho kuvura abaturage bakahigira utwaye ndura, ngiye gukorana akanama nabo. Ubwo rero turi kumwe, wowe jya ukomeza urwo rutoki rwawe rucunge, nta kibazo. Ikibazo cyose kizakiwe ujye umbwira, dore ndi umuyobozi w'umudugudu kandi mbifitiye uburenganzira. Nzajya mbabwira. Wowe uzi nanjye rero nari ngiye kwa Kabudensi, numvaga ngo hari ukuntu bakoze ku muvure. Ubwo rero Kabudensi hano we buriya ni umuturanyi nawe mwiza, nawe hari igihe ujya ajya mpishira ngasanga hari abana bakangira. Nuko nanjye yambwiye ngo nze kugenda nyine, ngo hari utuntu yamishiye. Ubwo rero ningaruka nyine tuzavugana. Nta kibazo, ngaho. Uragira abana, uragira abana kuko nta mugabo umarayo. Ntago marayo. Sawa rero, ubwo turanabonanye. Ubwo ukomeza urugendo, nta kibazo. Byiza, ibihe byiza. Sawa. Iyo sindi uri mu rutoki rwangera, ndarahira ko ntabafashe ba bantu. Ha! Ndabafashe uko bisa kose. Ndebera niba bashyize mu nzu, si ibyo ni ibiki? Kamari rero ngiye gukora iki? Ngiye kubereka umujinya. Kamari we, Kamari we, Kamari we, reba iki cyose ni icyaha. Kamari, tubabare. Kamari mwaturutse sha Kamari we, ni mwebwe mwamazeho ibintu byose burya. Kamari watubabariye, ariko Kamari none se bazi banza udukureho amaboko, Kamari. Ngiye kubereka umujinya wose, Kamari. Kamari watubabariye, Kamari, reba amaboko yanze kuvaho. Urabona Kamari ngo mu tubabariye. Twumva amaze gutera imbere, mfite n'agapikipiki sha. Ariko Kamari watubabariye ko Ngiye kubakubita. bazi banza udukureho amaboko, bazi Ngiye kubakubita. bazi banza udukureho amaboko. Ndabona mufite n'imbaraga, mushobora kunyinduka sha. None se Ndabazi. Kamari wadukureho Ngiye amaboko. kubakubita, nimara Bazi kubakubita. turemera amakosa, turayemera, basi dukureho amaboko. Ngiye kubakubita, nimara kubakubita ndabajyana ku mukuru w'umudugudu. Kamari, Muranyisha ibintu byose nabuze. Ni ukuri kw'Imana, nongeye mama yanyica, ni mama Ibyo bya y'Imana. mama simbyitayeho. Ni ukuri kw'Imana, amenye Ntabwo ko mbyitayeho. ntanajyana, ni ukuri yankubita. Mwanyibye kuva Reka kera. Kamari, basi dukureho Ndabafashe. amaboko, basi dukureho amaboko. Ndabafashe. Kamari, Ngiye kubereka tubabarire. rero. Ni ukuri pe, tubabarire, gira impuhwe Bakubise zawe. Tubabarire, basi gira impuhwe za kibyeyi. Polisi iraza kubica. Polisi. Polisi, reka nze mbavaneho ibyo bintu, reka nze mbavaneho. Basi gira impuhwe za kibyeyi. Reka nze mbavaneho ibyo bintu nari nabashyizeho. Kamari, Nari nashyizemo gira impuhwe umutego. za kibyeyi. Nari nashyizeho umutego, reka nze maze mukureho. Kamari, tubabarire. Reka maze mukureho yindangize. Kamari we. Leta nza tujye tujya ku mukuru w'umudugudu, kandi murazana n'ababyeyi banyu mwese. Kamari, tubabarire rwose. Murazana n'ababyeyi Kamari, banyu. tubabarire. Kuko ariko mwe murabona ngo umurangi bamwabibanye. Baze dukureho amaboko. Reka nze mbavaneho. Mama aranyitse umugambi wanjye wa mudugudu. None waretse mari ngewe nkiririye mama, yebwe ndawubwira gute? Namenye ko Mwongera kurira ndakwereka ibintu ngukorera. Reka nze mbaziture sha, reka nze mbakureho, ariko n'ubundi ndabarihisha ndeta nkuramo ayo gukwa, ndeta nkuramo ayo gukwa pe, kuko barampombeje. Ndabarekuye, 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 ndabarekuye sha. Mugaruke sha, mugaruke, mfite imbaraga, mutagira ngo nkuriye ubusa. Tujye ku mukuru w'umudugudu, tujye ku mukuru w'umudugudu. Ngomba kubajyana mwese. Nta musha mwanya nazima. Ukuri tugira impuhwe, sibyo? Reka nkubwire noneho mama aranyica namenya ko bagera kwa mudugudu nagiye kwiba amashu. Abantu ukuri mbabarira. Nanjye Ndabona tugeze kwa mudugudu sha, murayishyura ariko. Mudugudu. Iyi kamani wowe komanga. Mudugu. Ubwo uransuye. Ko mbara sawa n'abaturanyi bafashe gutyo, kama byagenze gute? Ubona abana b'abaturanyi cyangwa amabandi y'abaturanyi, dore ngaba bandi banyibiraga ibintu ngibi. Ntumbwize ukuri ko abangaba aribo basigaye barakumariye amateke. Ndabafashe ni bano ni abandi. Bazana hano, bazane hano mwinjire sha. Abana nkamwe beza mufite nk'abaturanyi ni mwebwe mufite iyo mico sha. Nawe kama nawe kuko na mama ukuntu yitonda n'imfura mu mudugudu nawe. Reka nzane udutebe mwe mwicaraho, mwicaraho hasi. Mwicaraho sha mwana. Kama reka nzane udutebe tugire uko tubigenza. Tuzane baranyishyura sinakubwiraga di. Ntabwo byashoboka. Mugiye kunyishyura rero. Ntabyizera ko abana b'abaturanyi aribo bakumazeho umutungo. Gusa ababyeyi babo barambabaje cyane. Kama icara hano. Icara hano ushaka ucyo hejuru mu biki. Manuka hasi wangegeraho. Nubwo nyoko ari intangambere ko shaka ujya kwiba mwabuze iki babibanye mu bushobozi. Abana nkamwe sibyo nakubwiraga, niko kama sibyo nakubwiraga karo. Dore nkaka nako kwa kabude, dore niho nengera kwifatira agacupa ndibera nyine ibyago bateje nyine, ariko muranyishyura. Oya, nkuko amategeko y'igihugu abiteganya nta mpamvu yo gutunga ibisambo, kandi abana ni n'abanyeshuri. Ariko ibyo dore ndebera nyine nawe. Reka duhamagare ababyeyi babo kubera ko nabo ari abana bo mu mudugudu, keretse hacyari abandi bana b'ahandi. Turagana n'ababyeyi babo turebe uko tubikemura. Turabikemura. Reka tubanze duhamagare uriya mubyeyi wa Kamasa aratubwira uko bigenda. Tuhite tumubwira aze hano. Muhamagare. Alo? Uri mama Kamasa? Mbo umwana wanyu tuje gusanga ari ujya wiba amateke n'ibitoki byo kwa Kamari, none twamufasha. Ubwo rero nyuma y'iminota 30 cya 15 mwe mugeze hano tubiganiro byihutirwa ko nimutinda turabajyana muri gereza. Sawa. Mwihute. Sha wowe nimero za mama ni izihe? Ni ukuvuga ko aba bana ubujura bazanye. Mwiriwe. Muraho neza. Mubanze munyereke iyo ngegera yanjye. Kuko nawe watubyara igisambo muri umudugudu n'ukuntu mu byo w'intangarugero. Iyi ngegera ntago ari njya mubyaye, ntago ari njya byaye ingegera nk'iyi. Kama uyu mwana aransebeje, aransebeje. Kamasa. Reka unkubite urwo mutwe rumeze nk'ishyiga ry'inyuma. Nawe gamuka reba icyo gisura cyawe. Ejo bunini baje mu rugo bakaza kuntesha umutwe. Nkababwira bavuga ku mukanya ntabwo nshaka. Ntago ari nka nabwiye ko mutari kuvuga. Mujya kwiba mwabuze iki sha? Baba babuze iki? Iyi ngegera yavuye mu rugo ndi kuyiyamira ikumbwira ngo irataha saa saba. Uko bigaragara uyu mwana ari kubibanda. Ari kwibanda uyu mwana bafite agakungu gakomeye cyane. Wewe uzazanira akatarabaho. Njyewe umubyeyi ubona abana bawe nta mafaranga nta kindi. Amafaranga iki njyewe amafaranga. Wewe urabishyurira. Njyewe nta kindi. Hano njyewe nguyu mumukoresha icyo mushaka, mwamucukura mukamujyana mukamuta mu gishanga, mwamujyana he? Hoya umva mama Kama, uko itegeko y'u Rwanda ribiteganya aravuga ngo nimba umwana yakosheje umubyara abyishyurira. Oya urishyura ni amafaranga birazwi mu mategeko ya leta. Oya leta irabikora. Ese ni ibicyangije? Ni ibicyangije. Ahubwo se ni ibicyangije. Byaye cyana n'iki ntagazi ni ikidoroge mu mutwe uranca amafaranga ukunda nawe ni ukuri nyuma. Mubyeyi amaganya ndayumva ariko ndebera bano bana ibitoki amateke ntabwo nyisarura nkuko byari bisanzwe. Byose barabitwara. Uyu umwihangane ni umuturanyi wacu ni ukuri. Wenda mbona uzanyikoreza ishyiga rishyushye. Ubundi njyewe nabwiye umudugudu ko n'imizi turi bibarane turabarana amateke mwaranduye tubibarane imizi yako nayo kuzavamo amateke ibintu byose none mubyeyi ubundi bagegera muyijyane muri ariko mama Kama reka tubanze tubahane. Reka tubanze tubahane nawe turangiza Kamari nawe ni umuturanyi wacu turagira uko twegera tuganire aba bana ariko twabanje kubahana. Reka tubahane. Nushaka unamanike ku musaraba ndamufasha kuwukora. Bo. Nanjye ndabahana, ndabahana. Hasi tugiye kubahana nk'ababyeyi batatu. Nibagire basi bareke. Bano bana bazavamo abana b'iki b'u Rwanda? Bano ni bana. Bihana umwana, reka tubanze ndahane umwana Hanirizo w'abaturanyi. ko ngenda ndanamuba. Mbabariye kuko Uri kujya uri.